Barafinda, komera cyane, muzehe Sekikubo Barafinda. Yego, dukomerane, dukomerane twese hamwe. Impirimbanyi ihirimbanira gushyira ukizana kwa buri muntu, kwa buri munyarwanda n'umunyarwandakazi n'abana bacu muri rusange, imbere mu gihugu no muri diaspora, ku rwego mpuzamahanga, mpuzamakungu, ariko duhereye iwacu hano mu Rwanda, i Kigali, Kanombe. Meze neza. Yego, tumeze neza, duhagaze bwuma, duhagaze bumetarike. Perezida wa RUDA. Birumvikana, perezida nyaperezida, umusaza w'umunyapolitike mwiza w'amahoro, papa demokarasi nziza kandi yihuse, impirimbanyi nyamirimbanyi nyakuri nyayo. Bose, muzehe Barafinda. Yego, nkuteze yombi. Dukomereze aho, turi kubona ba Johnson Businge bari kuvugavuga. Bariya bari abaminisitiri kuva kera, bari mu nzego zitandukanye, akaba ahagaze mu Bwongereza, ariho bamusize nka ambasada. Ngo harya ngo Imana ngo barayirashe, bayirasiye mu birunga no mu rufunzo, ngo Imana yapfiriye i Rwanda, yishwe n'Abanyarwanda. Iryo bavuze yarakaje Uwiteka Rurema waremye isi n'ijuru n'ibiriho, ibyatsi n'ibyakatsi byose byararakaye, ibinyamazi n'ibinyamababa byose byararakaye, ni hahandi ho ruzingiye. Baravugavuga. Baravugavuga, batutse Imana, warabimenye? Batutse Imana, none batangiye kuvugavuga. Yego, ntabwo bizabagwa amahoro, ni hahandi niho ruzingiye, Uwiteka yararakaye. Dukomeze, dukomeze, twebwe intego twiyemeje. Yego, ku ntego, Imana izashyira mu kayunguruzo, iyungurure ukuri kunyure mu kayunguruzo, kusesekare, gutakare, kugere mu bwato bw'Uwiteka, abanyakuri bikomereze urugendo Uwiteka yabageneye, naho abatekinikage batekinika bakiha no gutekinika Imana baramaze gutekinika bayo. Abo urugendo rwose simbatwiriye urubanza, ariko sinzi nimba bazarukomeza cyangwa bazaruhagarikira mu nzira, kandi iyo nzira irimo umurindi wa demokarasi nziza kandi yihuse yazanywe n'Abaruda, iherekezwe n'umurindi w'Uwiteka. Ntabwo nzi ko bazakiranukana. Nuko bimeze rero, demokarasi nyademokarasi. Dutangire aho, natwe dutangirire aha. Yego. Bikunze dushyiramo imbaraga, tugashyiramo ubumwe, tugahuriza hamwe, tuzabyara umusaruro kandi uhambaye, icyo tuharanira kizagerwaho. Birumvikana, ni ugushira ukizana kwa buri muntu. Ukizana, nta kindi. Yego, gushira ukizana kwa buri muntu, gushira ukizana kwa buri muntu. Hamwe bizabyara umusaruro kandi uhambaye, icyo tuharanira kizagerwaho, kuko icya mbere ni ugushira ukizana, nta kindi. Yego, gushira ukizana kwa muntu, nta kindi, birumvikana. Mbere ni ugushira ukizana, nta kindi dushaka. Ihagaze muri position neza, nta kibazo cyacu rwose. Mukomere. Dukomerane twese hamwe, mukomere, mukomere cyane, mukomereze aho, dukomereza hasi no hejuru, ku mazi no ku butaka no mu kirere. Uwiteka azadusanga hose dukora umuti mwiza uzira ivangura, bila ubaguzi yoyote, noneho duharanira impinduka n'impinduramatwara ya bose, apana kuri bamwe. Bityo rero Uwiteka azadusigasira, adusigasirane hamwe, twese hamwe, nk'impirimbanyi ziri mu cyerekezo kimwe, tuhirimbanire ukuri. Uwiteka asigasira ayi. Yemera, ashyigikira. Bityo rero iyo ukuri yagusigasiye kuva kera mu bakuru n'abakurambere, na n'ubu impirimbanyi z'abuzukuru n'abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure, natwe turacyaharanira ukuri. Mukomerezaho, mpirimbanyi za demokarasi nziza kandi yihuse. Papa demokarasi nziza kandi yihuse, ndabasuhuje kandi mu ntahirize bose ku isi yose. Demokarasi nyademokarasi.